bifite kuvuga ku ikipe ya Rayon Sports. Ariko Rayon Sports urabizi ko muri iyi minsi ntabwo ishyamba navuga ko ari ryeru nyuma y'uko wari umuyobozi wayo Jean Vidal Uwayezu yagiye. Ibyagiye bikurikiraho abamwe baraterana bahoze bayobora ngo bari kuvuga ukuntu bagiye kuyobora Rayon Sports. Oya. Hari uwegeze kuyobora rero. Niwe wari kokereje. Ni no kuri kokereza. Sadati Munyakazi ejo bundi ajya gutya ajya ku gihe. Bamuhereza ikiganiro. Arangije ari dekaravuga ati ikipe ya Rayon Sports niyo wagira utege ntabwo nakongera kuyobora. Nago nayo ntabwo imushaka. Nayo ntimushaka. Iramushaka. Imushaka. Ntiyayoboye neza. Ewe. Yayoboye neza. Sadati Munyakazi ku gihe cye yatwaye shampiyona. Bitandukanye. Yatwaye shampiyona. Reka reka. Munyakazi. Nta n'igikombe yatwaye. Sadati. Reka reka. Harya sezo 2017-2018 yayoborwaga nande? Muvunyi. Muvunyi Paul? Yego. 19 ayobora 20 leta agenda? Yarekeye kuyobora Rayon Sports igihe ba Manzitieri bavaga muri Rio bajya muri APR na ba Mutsinzi Ange na ba Jaberi yego na Sefu ndumva ari gipa kimwe bakagendera ipa kimwe hariya niho Muvunyi Paul yese areka kuyobora Rayon Sports ahubwo uwo musimbuye Sadati Munyakazi ahita azagura ba Murani agura ba Iranzi icyo gihe Rayon Sports icyo gihe Rayon Sports icyo gikombe cya shampiyona ya Rayon Sports yafatwaga abari bavuye muri APR benshi. Yego. Oh, okay. None rero ati ikipe Rayon Sports sinayobora ariko hari ijambo yavuze abantu bose batinzo cyane. Yavuze ati buri gato ko muri icyo kiganiro cyo kugihe. Niko nabonye abantu benshi batinzeho bavuzeho byinshi. No kugihe iri atitire bakizo nayo nabonye iteye ubwoba batitire y'ikiganiro cyabo. Kuba bayishyiraho biriya ni ibisanzwe kuko natwe hano dushobora gushyiraho title zifite ukuntu zikurura amarangamutima umurebyi akavuga ati se koko ibyo bintu bivugwa nibyo koko cyangwa si byo urasira titi ntiyabitandukanye n'ukuri kuko urumva icyo nicyo twareberaho urumva nko ku gihe babaragira bati yerekanye ko yavuze ko abashaka kuyobora Rayon Sports babagereranya na babantu bo mwa bwa bwoko ntidufite imashini mariya bwa bwoko babwitaga ngo iki abakono nari ukibaza ese koko iryo jambo yarabivuze nibyo ariko se nanone ni uguhita bagereranya ase ntibyafatwa nawe muri sosiyete kuko bari abantu baraje fayinali bigaragara yuko bibeshye ndetse banasaba imbabazi babonye ko banabonye ko nibyo bari gukora atari ibintu nyine bikwiye mu gihe turimo cyo kubaka ubumwe n'ubwiyunge mu banyarwanda n'ibiki byose ubwo rero kuzana utuntu tw'udutsiko no kwironda ni ibintu muri make bidakwiye noneho ibyo kubifata andi ukabivanga muri football nagiye mbona abantu barimo babivuga mu buryo butandukanye ngo abantu ngo bahoze bayobora Rayon Sports ngo bongeye barihuza kugira ngo bapange ukuntu ngo bazayobora Rayon Sports bapange ukuntu bazayobora Rayon barayobora gute batari mu buyobozi bwabo ndibuka neza hari mu kwa cyenda 2020 covid yasaga nk'aho icishije makeya hari ibibazo muri Rayon Sports ubundi si ibibazo muri Rayon Sports byatewe n'iki muri make ubaye perezida w'ikipe ikunzwe n'abanyarwanda benshi si umubare sindi buvuge kuko simbaza nta barusha mibare rirakorwa yego aba bantu benshi biragaragarira muri stade bigaragarira mu bikorwa iyo kipe yatumiramo abantu kuko ni amakipe make mu Rwanda ushobora gutumaho abantu saa cyenda z'ijoro ukababona bangana kuriya bakuzura igice cya ruguru cyo muri bayitaga regional pele stadium ukabona buzuye so ubwo ibibazo guhera mu kwezi kwa gatatu 2020 bitangira ubwo nubwo byatangiye ubwo ariko n'ibindi byinshi byagendaga bivugwa umuntu akajya kuri radio tangaza abantu abanaba ni ibisambo burya njye uramutse unyise igisambo kubera ko nta hantu wenda turahurira nta kibazo nshobora kubyemera nta kibazo bigiraho njye nta kibazo nabyina kuko mu mutima wanjye nawe nzi ko ntari igisambo ariko ufasha abantu bagiye bafata ikipe ya Rayon Sports ratanga urugero rw'umuntu mukuru w'umunyamakuru w'umuhanga wafashe Rayon Sports ariko n'ubu ngubu aho byamugeze niyo umubwiye ibintu by'umupira mushobora guserera Albert Rudatsimburwa yego sibyo barimo bamutereho sitori bavuga ngo urumva Rudatsimburwa yafashe Rayon Sports ari nk'umufatanyabikorwa
ahubwo n'uyu retired ugiye ejo bundi yego Jean Fidèle nabyo ntigeze kubivugaho ariko to be honest ikintu cyashobora kuba cyarababaje n'abantu kugenda kwa retired nta kibazo kirimo kuko kugenda ko yabonye ukuri guhari nyine yabonyereye arite z'ibivugwa zibihari sibyo nabo ndabyibukaza hari amagambo yavuga maza muri Rayon Sport yego ijambo rya mbere ndaryibuka yari kuri Radio Flash yewe tingewe ntabwo byari ngombwa ko mumbona kuri Zade kuko ntabwo ndi mu bar boy aha byari rikokeje cyane iyo jambo abantu baryibaje bavuga ati se ukuntu asubiza n'itangazamakuru ntabwo ndi mu bar boy kugira ngo nze kuri stade nyine mu munsi mbe mpari anifuza ko anatanga nakita nk'ikivuza ngo nakivuje ko icyo kibazo ntazongera no kukibaza ntazongera aha ni Leon Dasi yasubiza ndabyibuka naho nari ndyamye munsi ndahibuka n'ubu ndabireba nkaseka ajya mu nzove gutangiza imyitozo haruguru none nk'umuntu wabaye mu nzego z'umutekano wabaye umusirikare avuga ati bazi ko nyine imyitozo ya gisirikare ushobora kutayita imyitozo bayita amahugurwa amahugurwa yego ati nje gutangiza ati ntangije amahugurwa nakumvise kuri BN ndabyiza ko amahugurwa yego ntabwo ariko ubu niko wenda ibintu bashaka ko bigenda reka tuzigeze tuzareba ibizavuga bigenda gutyo ubwo nabo ariko hari igitangazamakuru kimwe yavugiyeho ko abahoze bayobora Rayon Sport sibyo bagize gute bayibaga Rayon Sport bariyibaye amafaranga Rayon Sport igira amafaranga irayagira ayahe se irayagira source za Rayon Sport za source Rayon Sport ikuramo revenue nyine nizihe ntabwo nta kipe itawe igira amafaranga ikipe ijya kuri stade ikishyuza sibyo nubwo atayibeshaho cyane ariko ntabwo yabura amafaranga none se shada abaza bose muri Rayon Sport baba bafitiye urukundo kuburyo nta kintu bayikuramo aha urakoze nicyo kintu ndashaka hatunguka abantu baza muri Rayon Sport byitwa ko byitwa ko ari iki baje kuyobora ikipe ya Rayon Sport sibyo aha kubera iki bavuga ko baje kuyobora ikipe ya Rayon Sport baza bafite amakuru atandukanye na reality sibyo bavuga ati nje muri Rayon Sport iyi ni ikipe ifite abafana benshi ariko abafana benshi banze barebe ni bande barahari ku kibuga turabona ubwitabire bwinshi murababona ku bwinshi barahari Rayon Sport payroll yayo ihagaze itunguwe bya payroll n'ukuntu abafana bangana twe turanze turebe icyo bafana twe dukigeho ku mukiro umwe Rayon Sport mu kwezi ishobora kubamo imikino ine sibyo Rayon Sport ishobora kwakira match ebyiri sibyo bigaterwa n'igihe bakiniye n'amasaha bakiniye niba nashatse kukubwira ko bwa mbere na mbere siporo mu Rwanda ntabwo iraba igicuruzwa ntabwo turamenya nyine igihe cyo guhangana n'abandi duhanganye sibyo ngareba reba ikipe ifite umwenda w'amafaranga ikipe igira amafaranga abafana bahora buzuye muri stade icyo ni ikibazo kimwe ikindi cya kabiri ndashaka kugira ngo mbiguhurize hamwe ubundi nze kuza mbite nanigenderanye uyo ntaza no kubijyamo nkabyinjamo nkabura inzira insohoro sibyo iyo ni Rayon Sport turi kuvuga amakuru numva avuga ko Rayon Sport ishobora kuba ifite payroll n'ibindi byose depenses zo mu kwezi zigera kuri miliyoni 60 depenses ayo mafaranga Rayon Sport irayinjiza mu kwezi nushaka gushyiramo n'imigati mu kwezi kubera ubuke erega Rayon Sport kutinjiza amafaranga shadadi n'amasiramu kutinjiza amafaranga Rayon Sport byaterwaga nanone n'ahantu bari buyinjize kuri stade kuri Pele Stadium uruga nka Rayon Sport kuri Leo de Nkwe nk'urugero bari bazi ko bazakoresha stade amahoro babaze byibura miliyoni 180 bakira muri Pele yinjiza miliyoni 70 urumva rero no kutinjiza amafaranga bifite ishingiro aho bayinjirizaga n'ahantu n'ahantu ndabyumva humura nta kibazo ngiye ibyo ndabyumva ariko nyine ikibazo gihari ahantu ikipe ikura source ya mbere ya revenue Rayon Sport ifite ubwo ni kuri stade amafaranga bakuye kuri stade ni ku muterankunga mukuru source ya mbere ya revenue umuterankunga baha amafaranga avuga ati ngiye mbahaye ku mwaka nyine ni mu gihe cy'irwarize yuzuye akabwira ati mwirwarize sibyo ariko source ya mbere
amakipe menshi yo mu Rwanda afite ni revenue yo kuri stade. Nanone nani iyo revenue yo kuri stade ishobora ku affectingwa mvuge n'iki se n'igihe match yabereye n'ibindi bikorwa biri hano hanze. Sibyo? Reka ngo inkuru uba amavubuzi impamvu kuri stade se yakinye abafana bakaba bake. Match yari sangahe? Saa cyenda mu mibyizi rwose aho se wakuraho umuntu aha nta muntu wapfa kubona nta ninde wabona se babari mu kazi babari mu kazi kandi kandi akazi nange ngisubune ngiye buse hari ibindi bintu ngiye najya mu hano hari akazi ntabwo bishoboka ngo nagiye kuri umupira icyo ngicyo ni ikintu cy'ambere cyakaba ikibazo cy'akabiri cyari kiri muri iyo kiri muri iyi kipe ndetse n'andi makipe yose atandukanye kuza muri Lyon Sport ukabuzi kuje gukuramo inyungu uba wishuka babwire rero kamubwire ukuntu uba wishuka si muri Lyon Sport gusa muri sport itaraba kamosho uba wishuka sport yo mu Rwanda umuterankunga mukuru muri sport yo mu Rwanda ninde abakigira ni leta hayo bakigira rwose ni leta leta nitanga amafaranga menshi muri sport ni leta ubundi mu bisanzwe amafaranga y'abakire bose gurike bari harabakire bafite amafaranga bashobora no gusumbya leta harabakire bashobora kutabigaragaza ariko harabakire bafite amafaranga ku buryo bashobora no kuguriza leta cyangwa kwa kundi ryo kumva ngo leta yashyize hanze impapuro mpesha mwenda abagire barabigura urumva rero hari abantu batekereza ko kujya kuyobora Lyon Sport ari nko kujya kugura za mpapuro mpesha mwenda reka muri Lyon Sport ujya mugiye gushora iyo ugize amahirwe hari utuvungukira tukugarukira none baza ba Gacinya baza ba Paul Muvunyi kankwibariza shada baza ba Ruhamya Mbuga Karame reka nkwibarize mu ikipe Lyon Sport impamvu uvuga ngo barayiba kandi nge nkabashyigikiye uruhande rwa Jean Fidel Uwayezu wabivuze nawe uzamubaze nawe ajya kugenda muri kankwire katabuze ukuntu ajya kwiyunga kuri bari abantu y'isabajura muri cyane yagira ati serega ikipe bari abantu nabo bagiraga gushada tubanze twumvikane ko ntacyo ngenda hari ngiye mbanze ndebe ko wenda kudahuza abantu bashobora kudahuriza ku kintu ariko nkuko bavuga ngo nabafana bayo bimene kubutahuza na Jean Fidel ariko ubuyobozi ntabwo byakubuza gutandukana n'ikipe ndabyemera cyane none ku ngoma ya Jean Fidel sibwo twabonye bamwe mu bayobozi bahoze bayobora Rayon Sport bari kujya gushyigikira mukeba kandi kuri mukeba uhe APR arabajyaga ku kibuga byitwa ngo bahawe invitation nyamara Rayon Sport kuva yakina ntabwo umuntu wigeze agaragara ku ngoma ya Jean Fidel ikintu cyabaye se reka nkikubwire muri hano muri arena bajya gushyiraho ba bitwa nde Abdallah Murenzi nura mugabo wo mu gakinjiro sinzi na wa munyamategeko aba bagabo bababwiye gute abwiye ati mujye kure y'ikipe mugende none singe naza mu bintu najya mu bintu banyirukanyemo njye sinaza ariko reka reka mubwire byari bifite ishingiro rihe kwabwira ngo mujye kure byari bifite ishingiro Rayon Sport uwo babibwiye bwa ibibazo byaturutse hehe Rayon Sport uribuka ko mbere yuko RGB ngiza na Jean Fidel uribuka ibintu byarimo byari bikisasa ibyo bahungiriye ku ngingo byari ibyo bintu byarimo reka duhe kuyimu perezida bariyo bavuga bose bati niwe watuyoboye nta wundi dushaka Muvunyi Paul twese dati yaje asimbuye yego Muvunyi Paul ndetse nabo bayoboranaga Rayon Sport ngo bayishyize mu myenda urabita bakire kandi aho uravuga ngo Rayon Sport ngo ntago wajyamo ngo ugiye kwibuka yego none iyo myenda kuki bayishyize muri Rayon Sport kandi abakire bari banazi yuko baje mu ikipe bataje kwibukamo niyo ikipe mu Rwanda itagira imyenda iyo bayemera iyo myenda akavuga ati yihereho bamuteza urubwa kuko nawe imyenda ukaba wemera umwenda niba nkurimo igihumbi abankemera iyo ni ntambwe ya mbere nemera ko nshobora kuzakwishyura ngiye ikintu nshimira Jean Fidel ni kimwe pe ku myenda basanzwe yagabanyijeho hari uwo yagabanyijeho nta kibazo hari ni 5 hasigayemo amajana 4 nibyo by'imyenda rega tuvuga twabimenye kubera Dr. Rusto sibyo niyo bivuze anabaza naho ikipe iba siriyasire ibaza niyo muri mugongo wa tembo akongako ko ndega mvuga nti kiso by'abantu urumva kuko institution nka Rayon Sport
rega tuvuga Rayon Sports abantu bakajya kumva umuryango ariko Rayon Sports ni iki se niyo umupira yego ahubwo wa mugana abantu baradukomplika kumva ngo umuryango Rayon Sports nta kindi nta gifite inganda z'amaji ntago bafite cooperative Rayon Sports ni umupira reka nkubwire nta kindi kintu muri Rayon tugira nereka reka nishyiremo nta kindi kintu muri Rayon Sports tugira tugira Rayon Sports football club abagabo n'abagore nta kindi kintu tugira pe emana dozi kari byo hari ikindi uzise uzika ari byo ariko na makipe yose yo mu Rwanda ta kuba rero mu usibye usibye ikipe y'igihugu amavubi yafite amavubi bari none si gikorwa gishingiye urumva reka tugere kuri muri ibyo 2020 duse nk'ahariho twibanda nibwo ibibazo muri Rayon Sports byatangiye kugaragara hari ukuntu abantu bagiye ako se nta nama uzizaberaga ahantu sibyo zikaba umuntu akaba yazanye noteri ngo basinye ibintu ibi n'ibi ibyo byose sibyo Dr. Usta na Mimoza batesheje agaciro yego bagahita babwira abantu bose ati ni nko kuguha biroti mwarakoze twarababonye ngaho nimwigere hirya ariko kwigira hirya ukabuze gukemuye ikibazo ahubwo bisa naho wigiye hirya ugasa nkaho uvuga ati nkemuye ikibazo ariko mu byukuri ugasanga uragihunze oya ubibyemo ikindi kibazo gito ubibyemo ikindi ukemuje ikibazo ariko uteje ikindi none se reka ngurugero ntabwo uri mukuru cyane nange wenda sindi mukuru cyane ubu umuntu akubajije umuntu w'umureyo ntiwamumenya mu bayobozi bayoboye Rayon Sports n'utari umureyo ntiwamumenya usibye ko icyo nge ntakibonamo ikibazo umureyo n'utari umureyo yego bombi nabareyo bombi rega baba bari babiri gusa bose nabari bose nabari bose nabari fayine ninde wakoreye Rayon neza ninde wakoreye Rayon neza biterwa ngo nazabira ntega bahura nazo izihe rero erega kankubwira buriya muri Rayon Sports rero niho harimo ikibazo shada buriya muri Rayon Sports ntagaraga fuka imvugo arimwe wowe ubwawe uwo shada ntubona wowe ubwe bakugiye inyuma cyangwa ugiye ubwanjye nawe buriya Rayon Sports ikagenda neza ariko batakugiye inyuma rega Rayon Sports dore ikintu shada nubwo udashaka kucyumva ndacyumva ngo hari abavuga yuko ngo ari bifi binini muri Rayon Sports bica bagakiza n'ikimenyimenyi ngo baravuze bati ngo kuva Jean Fidèle azanywe n'urwego afite amushyigikiye bakaba batadushaka kanatwe twigumurebe ko ikipe itamunanira ako se kakagambane se none se mbere yabo bo barayishoboye kandi baravuyemo bashinjwa utuntu n'utundi tutajyanye bitesha agaciro ibaye successful nyine nyuma ya jenoside yakorewe abatutsi Rayon Sports ibaye nk'ikipe isubira inyuma ikigendera ku nkovu z'imiringa nyuma ya 2019 yego uretse igikombe cy'amahoro yatwaye hagari kimwe ariko Jean Fidèle atwaye bibiri na super coupe bibiri biheze Jean Fidèle atwaye ibikombe bibiri gusa Jean Fidèle atwaye igikombe cya super ikombe cya super coupe atsinze APR atwaye kimoro atsinze APR ihuye atwara Arnight Arnight se yagusohoreye yakujyana Arnight ariko ibyo si ikibazo nanone hari ikibazo uretse ko tubara agaciro polisi yatwaye ni ugutwara igikombe ntacyo so ibaze Rayon Sports yigeze kumara igihe kinini kuva 2004 kugeza 2012 itaratwara igikombe cya shampiyona guhera icyo gihe ubaze Rayon Sports ndakeka ishobora kuba itwayemo nk'ibikombe bitatu bya shampiyona si bikeya ku ikipe nka Rayon Sports abantu bose bazahikura ubushobozi igihari iki kibazo tunagarukaho hano ninde ukwiye kuyobora ikipe ni muntu ki nyine muri make ninde ukwiye kuyobora ikipe njye nshobora kugira amafaranga ariko nta karizma za leadership mfite muri iki birashoboka cyane bibaho pe aho ngaho rero iyo mbona bimeze bityo niyo mpamvu Bobby Ratcliffe yitwa nde Jimmy Ratcliffe yaguze Manchester United afite Nice umuntu yagiye kuzana hari umugabo wayoboraga ikipe yitwaga Sky y'amagare uruhara abantu baramuza yaramubwiye ati ngwino wowe hano ube nka CEO uzi ibintu bya siporo sibyo uzi ibintu bya siporo ngwino hano uze muri siporo njyewe ndi umuntu wikorera imiti ntabwo nabasha kumenya siporo n'ibindi bintu ntabwo nabasha kumenya siporo nzi ibintu by'imiti ariko mfite amafaranga
arabaza niyo mpamvuna strictire dufite ukuntu zubatse even no muri Chelsea byose izo strictire ugenda uzibona ukuntu ziba ziriyo ntabwo rero uzaza mu ikipe gutya ngo utangire uvuge ati ibintu byose Mhm. Yara vuga taho umugabo ari aguye undarenza utwatsi. Ariko ibyo byararangiye ntabwo ariko bishyumye. Ntacyo ariko Mariyo nta warengejeho Jean Vidal yaraguye ntibarenza habareyo. Cyane abayobozi bariyo babanje. Ako wanyita igisambo ngo nibyo ikipe ngiye nka tukavugana iki. None ze ikipe wibyo ari yawe. Wowe hangana cyangwa se angana n'uwo ngo wabikwise ariko ikipe yawe. Uramutsubabajije babagabo. Bakabwiye ati mutwereke dépenses zayo. Sibyo mufata dépenses nibyo bavuga ko mwibye ikipe mubigereranye abo bagabo ntiwasanga ahubwo barashize ariko akundi uvuga ati amazi arashyuye ariko ntibagirwa bombe ba nta mishirire ntawe nta mishirire reka mbwire abantu bari abakire sibyo abantu bari abakire ndabyumva shada waba uri umukire n'ukuntu bavuga ngo uko ugenda ukire niko ugenda ukunda amafaranga kurucaho ugashora ahantu uzi gutaza kuri amafaranga bagombe banayibe ntabwo mbibashinjije ariko banayiba bariba sire yafite nta mafaranga igira kuri konti ya Rayon Sports ari hangaye aho nta kipe yabura amafaranga uko yabangana kose ntakaba gatoya kuri konti ya Rayon Sports yewe nakunze kubwira Bobo umuntu w'igisambo cye umuntu ukunda amafaranga ntarebe ngaya nangaye apfa kuba ari umubare w'amafaranga ari hangaye nyine abasinyateri bo mukuri Rayon Sports ni bande bajya gukora adiriye ubu ni wiriho ariko n'ukuri niyandika tubwiye ati kuri konti ya Rayon Sports hari aya mafaranga asangane na make ariko amafaranga ntaje ba make aba bagabo ngo bavuga ngo baza gukora ubushake naho wihane wihandagaze nk'abandi bavuga ngo baje gukora ubushake ngikipe ngira abasoroma ntibayisoroma arewa icyo ngicyo cyakabiri uvuze nicyo ikipe irabasoroma pe ntago bishoboka irabasoroma ntago byashoboka shaka ikipe irabasoroma niryari kuva ministeri ya sport yakuraho gutanga amatike y'amakipe asohotse Niryari wigeze umva Rayon Sports yabuze uko igenda abagabo bakiyobora abantu babagabo bikoramo cyari mu nyumuzo ariga bangaba wivuga umvuga ngo ni na benshi njye nacyo ntari gushyigikira ase kuki mwebwe mwumva mwahuza imbaraga undi yaza mutamushaka mukigira kandi ikipe ari yanyu yaje arinde avuye he ninde umunsi njyewe nitora ubwo ni ukuvuga ngo hazayobora akazu rero oya si akazu njyewe nitore hayobora umunsi uraza umupira utari umunyamupira uje gukora iki kandi ni mukanyu waza umbwiye cyakora mukanyu urambwiye uti yarayiguze ahita yihereza ubizi aha kugira ngo azane abantu bayobora we n'urugero afana Manchester sibyo kuba afana Manchester yarayiguze yaguze Mosheye 25% ahita abwira undi mugabo wakoranaga muri akipe yitwaga Sky y'amagare arambwiye ati ngwino jyamo hano usanzwe ibintu bya siporo ubizi jyamo hano nawe uzane abantu bayobora bazi ibintu by'umupira arabaza ntaro baguze muri Newcastle niki ababayobozi ba niki aba bantu babiri bayiruka kuyobora Lyon Sport mu buryo buri permanent Jean Vidal na Sadat niki bakoze muri ubwo buryo avuga bate twe tuzanya abantu gutya na gutya bayobora ikipe baze badufashe twebwe turaba turi ku ruhembe sibyo twitwe ba president b'ikipe tuyobora Jean Vidal niba atazi umupira ari we nanatindaho kuki yagaragara twari ibikombe Rega igikombe cya shampiyona ni igikombe kigomba kubaho. Icyo gikombe cya Super Cup ntabwo yatsinze twari Dorest, yatsinze ape. Ndabyumva yarayitsinze rwose. Kandi nawe ubundi uramutse wumva isherega rya jambo yavuze kuri ntuze ya nyuma, nakukuri Rayon Day, yuze bikubiyemo. Abayoboye Rayon Sport ndabashimira. Aho ratuye kubashimira se kandi agiye. Se wagenda ukabura gushimira. Ndashaje yaragiye. Yaragiye. Ariko ntakubeshye rwose ibibazo. Kandi ajyanwe n'indwara. Muri Rayon Sport. Umuzi wabyo barawuzi abayirimo barawuzi niyo mpamvu rero abantu babizi bazi ibibazo byayo bazi n'uburyo byo gukemuka kwayo bavuga bati none se muri ranama kandi niyo mpamvu nababwiye nta bantu bashobora no gufata ibintu bidahurika bakajya kubihuza muri ranama bigeze bahura bavuga bati twiga ukuntu twayo tugiye gufata ubuyobozi bw'ikipe kandi nayo yateje ikibazo ikaza no kuzanamo n'abantu bakavuga bati bimeze nka kwa kundi ngo abantu baragiye ngo barahura guhura nturi se ubona abantu ntibahura ahubwo se biriya bintu kuvuga kuriya njye nshobora kubifata somehow nko guteroriza abantu kuvuga ati nta bantu mwemerewe guhura ariko uzi ko ntekereza ko bano bagabo dushobora guhuza ibidahura uzi ko byantera ubwoba ahubwo sinzongera kujyana na Dieudonne ngewe umuntu se naho uzatubonana buri munsi
Asu shada ikindi kibazo ndi kwibaza. Ntabwo dushobora kuba twebwe turi kwigiza abapaparazi. Kubako aba ntago mu byukuri baravuga bati twe turagarutse kuko ubwo bushobozi ubyo kugarukarika nta muntu wabivuze ubwo bubasha ubwo bubasha nta nubwo bafite kuko ikipe ijya gufatwa n'urwego ikaruka urwego rw'igihugu rw'imiyoborere na ministeri ya sport na ministeri ikahereza umuntu Jean Fidèle bamuzanye mu bamugani w'abantu ngo from Norway ntabwo nubwo agiye navuga ko rwa sport kiri mu biganza byurwo rwego na ministeri abandi uko bakwipanga aba bandi bose ukuntu bakwipanga kazi kose mujye nago head barage uzamahirwe dufite nk'abare yose abantu bose babikoze nta n'umwe kiyobora urwo rwego nange ariko nibyo mbasobanurira hagiye abantu kumazina ariko inzego ziracyahari abantu babigizemo uruhare banabeshye ko bakemuye n'ikibazo bose nta uhari ntabahari nako kubera su gukemura ikibazo nana bisubira birasugukije oya cyarakemutse bakemuye iki umva ikibazo cyakemutse mbere Rio Sport bavugaga ko uribuka ibaruwa ndende mu kanyu bahoze umubwira kwifita irabaruwa ndende ya Sadat niyo nyirebye mu mutwara irabaruwa niyo nyirebye mu mutwara irabaruwa ndende gufata biriya RGB yakoze igahita ifata ikipe igahita igira iyayo twatangije na ministeri bagize ngo bacogoze biriya bintu niba ari nabyo koko babiri inyuma bacogoze ko biriya bintu yanditse gaye ntabwo twe twakwemeza ngo sibyo cyangwa ni muri iriya baruwa niba ari ikintu mu Rwanda gikora cyane ikintu kigendanye n'umutekano w'abanyarwanda no kuba wabo ushobora kuba wabo ukorana n'imitwe ifite mu ntego zari guhunga abanyarwanda n'umudendezo w'abanyarwanda ntabwo wamara kabiri eyida utarabiryozwa cyangwa se ngo tubone nawe wipronounce uvuga ati ibyo bintu barambeshyera yes shaka kuryuma kuryumaho gute se kandi kuryumaho kuryumaho ubuse sabe we ibimuvugo byose nuko twamenya ko ari byo nje ngibyo benda bijyanye nje se wimbona mvuga kumiza iki uzamenye ko ba gutuburira tari je umuntu ashobora kuryumaho umuntu ashobora kuryumaho ariko gicyo nani mumvuga ikipe ya sport aba basaza ntidushobora kuba twe twitekereza iby'amaranga mutima yacu tukabihuza nuko Jean Fidèle yagiye twabona bawe kuko n'ubundi bavuga ko ari abanya business man ubwabo twabona biro tugazivuga ngo bari kuvuga ku ikipe ngo bayigarukemo aba basaza reka mbita abasaza sibyo cyakora cyo mbona cyose cyo bahuje nuko Rayon Sport bashaka kugishyigikira bazagaruka kubivuga nkongera nkabanenga kuki murindira kugaruka ruko undi yagiye ikipe niye cyangwa niyanyu ko bayabwiye ati mugende muve hano mugende oya niba ikipe ari yabo ari kujya baza kuri stade akavuga ati twe turagiye ntabwo duparticipa mu bigaragara ariko amafaranga ntabwo ikipe yakina muhari turabahereza mu cyayenge none se umuntu yakwisigisa mbo ndige na amafaranga yiki nge umuntu yanyisigisa mbo ntavugana amafaranga ntanga sa yawe arajya muri ikipe yacu ariko iyo kwisigisa mbo shada akica ibyawe nawe urababara kuko sibavuga ko ikipe ari yabo ari cyo bigeze bice saba basaza cyangwa abagabo bakuru ntacyo bishe ahubwo ndavuga uwo yabise igisambo bakarakara ntibajye mu ikipe kuki yabise igisa kandi byose bifiterega aho bituruka asiburanije Jean Fidèle ubundi wabyitekereje ko bita igisambo bituruka hehe hahandi inyuma muri bya bibazo byo mu 2020 Jean Fidèle muvuga ko atarabize iby'umupira banze ari n'abantu bamugiye mu matwi ati barana n'ibisambo none se ubundi yarabize yarabizi gura ntabwo byo kuvuga ngo ni igisambo wenda ubu ngubu uzakantu ka reality tuzabona ntabyo n'icyo ntabyo yizi Jean Fidèle reka nkwereka akantu ka reality tuzabona imana imworohereza ahari arwaye akira amahoro ishobora kuzana nka mugabo wo mu biturika yo beferwa mbabarira cyane wiye zongera kumubona ese yagiye ntabwo mbizi icyo nzi cyari mu kazi kandi keza kandi akorera n'igihugu neza ibyo ni sawa sibyo ngine urabyumva reka mbyihore ibyo ngibyo ahubwo rero wowe uburi ku ruhe ruhande yewe reka nkwereke hari aba bivugwa yuko bashobora kugaruka mu ikipe reka kuvuga cyane ntabwo bikugira intyoze yo kumenya ibintu byose ndabyumva sibyo nge rero urwo ruhande ndimo warwumvise nabyumvise ariko se shada uruhande rw'ibikorwa bigaragara bijya abantu bafite intumbero nziza aba nta ntumbero kandi ikipe ngo nubwo twaraga ibikombe mbere baravugaga ngo iragitwara ikagitwara na kavuyo bavugamo ibyo bindi ikipe ari ndiho ntariho uyu munsi ushobora kugitwara ejo ukayibura erega iyo sport nde yabakire nabwo ntabwo ari iyo sport yaje wenda ngo muhitemo kuko bitewe nkurikije ukuntu
baba bavuga wagira ngo ni Rio yaje gahita twara nk'ibikombe nk'abine bya championnat cyarimo ariko bafite ukuntu Rio Sport ibikombe yatwaye kuva 2013 nari kwibutsa ni cya Didier Gomez da Rosa Kinyanza sibyo yego ni cya Masoud Djuma 17 ingingo 13 betse gato yetse gato hari igikombe cy'amahoro yatwaye wowe ndavuga ibya championnat bya marose nduze ntabifite kuva 2013 kugeza 2024 Simyaka 11 Rio Sport twamiye ikombe rya championnat bitatu yego kandi abayobozi muri kuvuga muti bayoboye neza bitatu kandi ugasanga nk'abayobozi muvuga batwaye kimwe bibiri nta kibazo ariko ikipe iri competitive n'ese buri ikipe yatwara igikombe cya championnat buri mwaka akujira mu video yakubwira gati ubwo mureba nubwo bitari gukunda ibyo bikombe neza kandi cya championnat gusa Rio Sport kuri byose structure yacu biragaragara ko ni turamuka dukomeje gutyo ni tubitwara tuzabiyongobeza nta nakimwe tuzasiga mu nzira ikintu ntanenga Jean Fidèle ni kimwe ibintu bigendanye n'ubuyobozi yo nimunange nubwo nabandi batoranywe nawe nako nabandi bashyiriweho rimwe nawe nako gutorwa ntabyo navuze niba nanabivuze nisubiyeho yaratowe yaratowe ariko ngo telefone bari bazi ya kara urakoze cyane aho ngabundi kuba telefone bayiri ya kara bifite igisobanuro sibyo ikintu kigendanye rwose kuri Jean Fidèle n'ibintu byo gushyira ku murongo uburyo ikipe iyoborwa n'ibiki byose nge nta kibazo na kimwe mfitanye nacyo ariko nakubwiye dutanya nabwira ati Rayon Sport ni iki Rayon Sport ni ikipe ikipe y'umupira w'amaguru hari n'ikipe bagira sumukira amaguru bafite abagore ni yabaga mu kiciro kimwe kimwe okay Rayon Sport rero ibyo bintu bya administratifu byabo n'ibiki byose bibera twebwe ngiye ibyo mu biro bya Rayon Sport sinahazi sinjana no kuhamenya ariko ndayishaka kuyireba mu kibuga ikina iraboneka ntikina se gukina kwa Rayon Sport ni iki n'ubwo ukindi gatsinda neje zakina aze shada Kwa Jean Fidèle adahari ikindi kibazo ejo itsinzwe noneho byakwitirwa nde crise ni crise kandi bavuga bati twaje tuje noneho ikipe ubwo ndavuga abanyamakuru n'abandi ako se shada mvuze ku cy'abanyamakuru rwose ngende ivana zimbihisha kuko ibiganiro nikorera mu buzima busanzwe ntawo bihuriye n'ibi bintu by'imipira nge mfana Rayon Sport n'abantu bose tuzuranye barabizi ako se shada n'uburi umurayo ubu ni yari abanyamakuru bagira influence nini mu kugumura wacyo tukareka kuvuga kuri bagenzi bacu reka tuba none se ko nange ndiwe kuko ari nabo tujye duhura kuri stade bakambwira bati ariko se nk'ubu wazana ikimenyetso cy'uko ndi umureyo bavuga ninge nta kimenyetso mba mfite ikimenyetso nyikura mu magambo yivugira abantu njyewe nzi umunyamakuru oya aba biri filimi naho reka nkubwo umusaza pe wanagenzaga n'imipira naho ni izina ry'Imana nzi kafana pe bitewe n'ukuntu yogezaga match nkumva birimo birahengamira kuri APR ariko natunge no kujya kuri stade 2013 chip itsinda igitego cya kane nikora rero ukavuga ati gusa ntawe ndegera kuko itangazamakuru ryacu naryo rikeneye kuba inyamwuga kuko reka mvuge ibintu nanditse undi nanigendere usigara uvuga ku byawe muri football hano mu Rwanda abantu bamwe na bamwe ku nyungu zabo ntazi zarizo bifata football ngo bayihuze n'ibintu byitwa politiki sibyo ndavuga nti politiki si football politiki si imikino uzarebe niyo habayemo interference ya government mu miyoborere y'umupira w'amaguru FIFA irabaninga ibyo bihugu Kenya n'ibizi neza ibihugu byacu bya Afurika igihari cyo ni kimwe nuko niba fifiro kipe oya ntago bavuga ko fayoroshye niba nta kipe ifite ibikorwa remezo byayo dukorera hehe mu byayo ibikorwa bya leta interference ya government FIFA nibivuga yavuga iti nafashe perezida wa federation ngiye ndaje mese mushyiraho kubera ko ndi ministre wa sport yego ibyo ngibyo ni interference FIFA iba itarepa ibihugu byacu rero hari turacyafite ibibazo nyine bya mikoro make warumva ministre w'intebe w'ubwongereza avuga ku bintu by'umupira ntashobora wajyana nawuze icyo ni icyambere kanka vivure aka kabiri abantu mu mupira w'amaguru ku nyungu zabo bwite ntibagafata ibintu ngo babihuze n'ibitari byo aka gatatu niba umaze iminsi ushobora kububona tutakuvuga ntugashaka kandi kandi ko kudushakira attention naka kane gute football ndacyafisoma ibintu nanditse football si ikintu gihubukirwa n'uwo ari we wese kuko nta muntu ugira ibitekerezo
kuri football atazi byari byo ngo ngiye ngo mbyuke ngo ngiye kuvuga nti PDD bamufunze PDD ndamuzi ko nabibonye ku nyamakuru PDD sibyo ndamuzi umunyamerika football nta muntu ugiza muri ibi bintu bya sport atabizi atazi byari byo atazi byaje mbuje mu biki ikindi buri muntu na performing mu bya performing amo niba afite indi target alhamdulillah ni sawa ni byiza imana izabimuheremo umugisha ariko wiza ngo uvange mu bintu udafiteho ubumenyi njyewe urabona perezida wa Ferwafa sibyo njyewe nari muze nk'umunyapolitiki Alphonse yayoboye akarere ka Nyamagabe perfectly even ni n'uburengerazo wayoboye perfectly sifoma ntabwo yizi kubera polisi y'igihugu oya Police FC ariko nabwo yaje nyuma ariko nje nta kibazo buriya ku rwego rwo kuyobora ikintu nta kibazo na kimwe njya mbigiraho ku muntu wari we wese kuko akenshi usanga uriya mwanya uri noble ariko abatekinisiye bazi ibyo bintu bashobora kubigufashamo bikagenda neza ubwo twaba tubarenganya rero niba bamushyizeho twese turabizi yuko ntawe urahorera ibintu by'umupira amacumose twayamuteye kuki batamuhaye abandi bantu byibuza Ega nabo sinumvise jarike avuga ati nari ndi mu nama nako nari ndi mu matora namwumvise ariko tim avuga ati abagabo baribwiranaga njye nitwa kanaka ndugurya na gurya na gurya nduwa bari baziranye se ni ukuri ku Imana nitwa njye mu myaka itari myinshi mfite itsaga 29 n'ubwa mbere nari numvise nanjye uriya muntu njyewe navukiye Rayon Sports hakoreye imyitozo igihe kinini hafi yo kuri malariya narayikurikiye kuva ndi mutoya kuzamuka kugeza kuri imyaka mfite itari myinshi ariko n'ubwa mbere nanjye nari mbonye umuntu nawe n'ubwa mbere ubonye n'ubwa mbere nari mubonye n'ubwa mbere nari mwumvishe ubu nta n'ubwo wumva ko hari umukire waza ngo ayobore Rayon Sports atarasanzwe azi iby'umupira cyangwa se ashobora kuba nabizi ahubwo arabizi hirya erega Jean Fidèle kuba atari mu by'umupira ntivuze yuko atarabuzi nanjye nibyo mvuga nta kuntu yaba atarazi umupira niyo mpamvu nyine ikipe imeze itya oya ntangarije uyu muntu ashobora kuba siporo izagumya iyoborwa n'abayoboye ngo nabo bazi umupira ubu nta mushyashya waza ngo atange challenge se ngo kimwe mutagerageza ibindi yaje afite project nziza mu mpapuro like implementation z'amastad oya stade yihorere implementation yo yaranze implementation ikagaragara oya ubundi kankubwire karagahenda abana pe ngo ntagaragahenda abana ishyirwa mu bikorwa ntabwo umuntu azangahita avuga ijambo ntabwo ijyana n'igikorwa akenshi oya ntabwo bijyana akenshi ijambo ririhuta uwavuga ngo etage ndayubatse ijambo warisohora ugahita uyubaka niyo etage Amerika ishobora kuza ikafata ibisasu byose ikabyereza muri Ukraine noneho twebwe nk'abafana ba Ukraine cyangwa se b'abarusiya bagatabafata ibyo bisasu bagatabigira nk'udu nka twadukenesho tw'abantu kugira ngo tambunere nyine ryohe inkuru ryose nyibwirira ibindi ibyo byo ntabwo biza koroha ikipe ya Rayon Sports ku munsi weje irakirwa n'ikipe ya Gasogi ku isaha y'amoya zo mu Rwanda Ase duhereye kuyo saha ntacyo yangirijeho ko abanyarwanda tutarimenyereye bikijyanye no kwinjira kw'abafana saa moya zose ni saa nziza cyane ku wa gatandatu ntacyo kuko n'utubari dufunga saa munani umuntu azava ushobora kuva muri match uhita ujya mu kabari ushobora no guhita unataha abenshi se b'i Kigali ni ukumvikanisha neza ariko njye navuze ku bantu bakunda umupira bataha mu bice by'icyaro so kuba ari mita samoya rero namwe mu Rwanda ntanu namwe mu Rwanda atagendeka oya mahirwe oya n'ese wahita uva inyamagabe urategeza ko ari umuntu wirusiye uzaza kurebera match ari butahe ibyo biragoye ni uguhita aryama ubwo se yari afite match gusa na itike kandi kuryama nabwo ni kosiyo waza uje mu byishimo udafite amafaranga cyo ni ikibazo ako uzi ko na Bobo muteye kimwe Bobo arambwiye ngo ntabwo ngo stade ngo ari 2000 hari asigaye hose ngo ufite 2000 niyo yakugiriramo kujya muri stade wowe ntabwo nange naba 2000 bya tiki erega abantu twese tujye ntabwo ariko tuba twariye ndese ni gute mu ndese ari gute muri zamaya zejo rujya kureba umupira utariye ndese ni gute mbere na mbere ni gute ujya kureba umupira utariye ni gute ufata amafaranga ukishyura kujya kureba umupira utariye biterwa n'icyo umuntu akunda ako twese tujya muri stade duhaze
Nje rero ntago najye muri stade ntari. Mujye mubura gumura abantu n'abatariye mujye mujye kuri aka match pa kuba ratutakwicwa ni sare. Yego abantu bakunda abantu bakunda byishimo hari umuntu bakurya amafaranga bari kuri. Yega tujye dufata ibintu tubishyira muri reality. Ubu njyewe najya mu rusengero mfite ibihumbi bitatu ahantu ntahanze kari bibiri ntararya nkajya kuyatura. Anatura ariko. Imana ikaguha umugisha. Umugisha se barawurya. Umugisha ugaburira. Ariko ikintu nishimira kuri no match ya Lyon Sport na Gasogi. Hari abantu nabonye kuri Twitter bavuga bati ikipe gutya na gutya ngo ari ku rwego rumwe ariko to be honest. Uretse ibi bibazo bimaze iminsi bivuga muri Lyon Sport. Nta makipe abiri adafite n'ahahuriye. Uretse kuba wenda bimeze nk'uko Rwanda rwahura na Brazil bagakina kubera FIFA yabahuje. Nabundi rwose. Kura no kwigiza nkana. Kenesi abareyo bari kuvuga ngo Kenesi ya professe azira mu bibazo nawe adukubita mu kicu. Exactly abo bareyo rero. Ejo banashatse bakwereka ukuntu bakwereka ukuntu ari abareyo. Ah Kenesi we yavuze ko ejo azahorera abe PR. Arabahorera gute se nta bushobozi. Ngo abareyo ngo abaperi bababajwe nuko Rayon Sports yafanye pyramide ku rwego rwo hejuru. Kenesi avuga ati mwese muzi. Namwe nsindere yumuyireba mwifanire. Kenzi ni umuhanga ku kintu kigendanye na marketing. Na n'umuntu naha barakirwanira. Kenzi ariko mu kibuga no ku marketing ni ibintu bibiri bitandukanye. Arabarimo abantu savuga ngo Kenzi bira bintu ari kuvuga muri mu itangazamakuru. Ashobora kuba ataraganiriza n'abakinnyi be. Yishakira gucuruza. Abakinnyi bo baza bagatsindwa ni kazi kabo ariko amafaranga yashatse akayabona. Match ya mbere gasogeza mu kicoro cy'ambere yakinnye na Rayon. Baranganya. Ndibuka ko uwo munsi uwo muyobozi wa Gasogi yavuze ko igice kinini cya budget bakibonye. Ndubundi naho ngaho ruzinyishye utagira ngo. Which is good ariko nge ndabishyigikiye. Ni ibintu byiza biryoshye umupira. None se niba utavuze ko ufana Rayon Sports. Ubwo uri n'umukeba akadasohoka hari ijambo mukanya uvuze uti. Nari narayiretse guhera 2019. Hari ijambo mukanya uvuze uri kuvivura utuntu uvuga ati umuntu agafate ibintu bye ku giti cye ashaka ngo abihuze n'amarangamutima cyangwa se umupira. Ukivuga ibyo hari ikintu ese numva. Ibyo bintu abantu benshi bavuze ejo bundi kuri ya match ya pyramide na epiramide. Nari gufana pyramide. Aha. Nicyo najyana nakubaza. Ejo se naguzaza kuri stade ko Kenzi yavuze ko match ya peri na pyramide ni saa mbiri. Match ya Gasogi na Rayon ni saa moya. Ni uvuga ngo igice cya kabiri kwa Gasogi kizatangira. Aperi igiye mu kibuga. Ndebera igihe Chelsea izakinira. Ubwo nzamenya igihe nzajyayo. Chelsea zirakina saa saba n'igice. Ayo makuru se kari mabi. Chelsea irakina ejo saa saba n'igice. Kuko ni ibintu byiza. Wareba match wowe uruhutse. Sangaye saa kumi. Ukifatira ikinyabiziga ukajya kuri stade se kari gake gake nanahagera gake. Aha. None ukajya kwirebera ku byo unareberamo muzaba Kenzi ni umuhanga. Yashatse ko abafana ba Pera ba Profita. Yavuze ati biragoye match zo hanze. Ko bigoye se ko hari igitego cyajyamo ku rundi ruhande noneho abafana bakava kuri match. Bagafana ibesho. Oya kubera ari zaba muri stade. Wiye nk'uko wabivuze ati warashaka kwinjira. Kwari kuri stade se bamuve nta kibazo bafite. Yewe strategic Kenzi akoresha nemeranya nabo ahubwo niyo twa dufite nk'abakrenzi nk'abatatu. None se na uremera ko ushyigikiye kaperi yavamo kandi ihagarariye igihugu nawe igihugu urimo cya gihugu ukunda. Igihugu cyitwa Rwanda. Ese cyitwa aperi. Ariko iyo bavuze ngo idarapo ry'u Rwanda ryazamuwe ntabwo hazamurwa iryanditseho murava intsinzi. Ega ahubwize ukuri. Sibyo. Njyewe nk'umufana wa Rayon. Ubu noneho abafaransa. Abafaransa b'abazungu bazange kubafana ngo ni idarapo ryacu ariko nta birabara bari hagurutse. Oya, ibyo biratandukanye. Biratandukanye. Baba bari mu ijezi y'igihugu. Baba bari mu ijezi. Ntubone no kipiri. Iri gukina. Niba akina na Brazil n'abandi gufana iriye. Ni ukuri kw'Imana. Irimo irakinamo abanyabrazil. Nishaka ibikinamo abantu bapfa kuba karira darapo ririmo hano ndimo ndibona. N'ibindi ndimo ndabihagarika nk'uko iyi ndirimbo y'igihugu igezemo ndahantu ngomba guhagarara. Aperitsi niwe n'ikipe mu mahanga. Birayireba. Izirwarize ariko be PR abenshi konzi ko batanga Rayon Sports iyo yasohotse mu yangiriye ntabwo nanga PR ariko sinyifana ku buryo se washyigikira ikipe yo hanze. Exactly. Ntacyo bintwaye kuyishyigikira ubwo duhita tunajya kuri PR kugira ngo bisohoze gusa ndayifuriza amahirwe
Wanamahirwe yifuriza. Nibishobora izatsinda. Uko nukwitega iminsi. Urayifuriza amahirwe uvuga ngo ntuyifana. Niwe uvuga ngo nubishobora. Nirengarengo yati nubishobora utsindwe, utsinde. Gufana na amaranga mutima. Y'umuntu kandi nta muntu ubishyira mu wundi. Ushobora no gusanga bacha n'ingenje n'ufana rero. Abandi bose n'impira batabize. Aya mano mva baje ahagakwe kujyaho ubworoherane. Ubworoherane buri. Ikipe yasohoka. Ikipe yasohoka. Ubundi biriya bintu ntibyanagakwiye. Uzi ko agiye wiyoro sport yasohoze cyangwa ipira. Imagine irangiye. Hari abantu bigeze barwana ngape ngo abafana bare bafana yape. Nicyo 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 nikundi aho. Ubwo rero ibyo ngibyo bikwerekaho. Bahanye biriya bintu ejo bundi kanga uhurunyero. Ejo bundi abafana ba Pele n'abare yo kuri Twitter ntibakurije hamwe bakabwiza ukuri abantu bose batanze ibitekerezo kuko bafana bari barafanye pyramide ura no mupira harabari ngo harabari bari kokeje bavuga ati Rio Sport muyicunga buriya ati harimo abafana batazi ubwoko batakunda igihugu baravuga bati mutubabariye cyane wabyumvishe hari n'uwo nabonye arimo avuga ati ibintu by'ubuheza nguni n'iki byose baramubwiye n'uyu munsi ashobora kuba kibyibuka APR FC ejo irakina ariko Dariko Novic umutoza wawe bamubaje bagenzi bacu ati ikipe iyi kipe ugiye gukina nubwo utaruhare yaratsinze bitatu kuri stade ariko bitatu ntabwo byagera asabwo birajyamo kuvuga ngo ntabwo byagera nkaho ushyigikiye yuko bari gutsinda ko bizajyamo pe none se nkubwiye ko bitazajyamo bizajyamo ariko ntabwo bitatu byagera abye PR ariko wepfata ko bitaratu ntabwo bizagera sinzi ikipe izabitsinda uwo mupira regane ikintu gishoboka ejo bundi San Marino ntiyatsinze se ngo nyuma y'imyaka niba ari 20 San Marino yatsinze niga muri premier wa gatatu nibwo yero kwa gutsinda match urahereza amahirwe angana ute se ikipe ya piramide n'ikipe ya pele ni iyihe kipe amahirwe bitewe n'uko ndayiha 80 na pele ndayiha 20 nayo nukubera ko ari umupira 20 yonyine nabwo nukubera ko ari umupira ariko wahereza 20 kandi ikipe yagutsinze ubushize bakosoye amakosa ahubwo apengene no wahereza amanota menshi kubera ko itari itakwishimira kongera gutsinda match ya Kigali bwa mbere yabereye Huye nako bwa mbere yarerangiye ari bingahe 0-0 iyo mu misiri ariko iyo mu bitaratu kimwe ariko reka tubivuge mbivuge nk'umunyamakuru bisanzwe bitaratu kimwe yari amakosa y'abadefanseri n'umuzamu ibyo birashoboka hari ibyo bakosoye ariko ni irakipe utagira ngo nabyo hari ibyo itakosoye yaraje ibona ko amazi atakiri ya yandi bayibanza igitego experience yarayikoresha irishyura kandi ukinyika ko match yarangiye banahumekera mu kwaha APR narabwiye nti iyo baza kongera iyo biza kwishyuka bakabonyera 10 buri cy'akabiri uko batakaje morale nyine morale nyuma yuko bishyuye igitego ndibuka neza ndari kuri stade ya Mahoro Amavubi yari gukina na Nigeria 2005 hari abakinnyi bari barimo bishyushye inyuma kuri inyuma nyuma ba Manfred Kizito n'abandi Nigeria yicyuye igitego yahita bicara hasi bahita bicara hasi barabyihorera bati kwishyushya zo ni turishyushya iki ibyo bintu abanyarwanda bazajemo na APR FC ejo bundi yarabikoze muri ntagarakantu keza gutsindwa igitego ukabona muhise mutakaza ukabona ingufu ziracitse ibyo ngibyo wenda bishobora kubaho kuri wa mupira wa nyuma kwa kundi nyine mu mutari bwongere ngo mukine niba APR yatsinze igitego bakaza kuyishyura ku munota kangahe hari umunota na gatandatu nibwo bishyura na gatandatu aho ngaho ubumva mu mupira ibintu byose biba bigishoboka ariko rwose nyahaye 20% mu byumviro byanjye 20% rwose nabwo nuko ari umupira kwifara byo rwose mu mutima wanjye ntabwo bibamo ntibinashoboka biragoye pe kuri wowe ukunda kwambara bya gisirimu kaberwa gana Scovia Fashion House. Muri Scovia Fashion House urahasanga amashati meza y'abagabo y'ubwoko bwose kandi ya original. Tunabafitiye amapantaro ya original kandi akomeye. Muri Scovia Fashion House tunabafitiye imyenda myiza y'abakobwa n'abadamu itandukanye. Scovia Fashion House dukorera mu mujyi rwagati mu nyubako ya Miki. Winjirira ahakorera Rwanda Revenue Authority ugakomeza muri iyo koridoro imbere. Dukorera ku muryango nimero GB17B. Uhasanga icyapa cyanditseho Scovia Fashion. Aho ngaho injiramo wihahira imyambaro myiza. Ku bindi bisobanuro duhamagare kuri 0786 635 77 00. Scovia Fashion House, style with us.